Nuzumva umugabo abwira umugore cyangwa abwira umwana ngo uzuwo ndiwe hano uzamenye ngo umugabo afite ikibazo. Ubundi agomba kuba afite azuwo ari we afite confidence yuko ndabizi ndi umugabo inshingano zanjye ndazizi ibyo ngomba gukora ndabizi so nzuwo ndiwe. Kugira ngo rero uzamenye uwo uri we nuko wanze ugasubira inyuma ukamenya ngo umugabo nyamugabo amirati ara wagabo waza ngo giye nanga gasuzuguro ngo nanga gasuzuguro ngo ndenda kubisubira mu nanga gasuzuguro kandi ntawo kandi ntawo musuzuguye kubera iki nawe ubwe ari suzugura ari tinya umugore yamubwira atari kwibi bintu ko bitagenda akabararakaye akihagararaho ari kwifite confidence arabwira atari ko hano hari ikintu kitagenda uticara ukimbwire neza tugitunganye so icyo ni cyambere kwanza ukamenya uri we ukamenya kuri umugabo nyine ukaba umugabo nusuzugura nzagukosora ntagombye no kukwirukana cyangwa gutera ubwose ugomba kubanza ukamenya uri cyambere ubu uri we rero nubuye icyambere ni umutwe w'urugo rwe bivuga ngo agomba kuba umuntu woruganiza urugo rwe akarushyira ku murongo akarukorera igenamigambi akarukorera gahunda akarurwanirira intambara zijemo agakimura amakimbirana ajemo icyo gihe nicyo bita kuba umutwe agatekereza urugo rwe kandi bikagaragara ko arutekereza so kuvuga ngo ngwarukore hoya ararutekereza ariko agahuza n'umugore nyamara kugira ngo ngende ashaka kuzasaza nk'umuneke ndyoshye aho gusaza nk'urwagwa kuko hari abantu bagenda uko agenda saza aho kugira ngo arusheho kuryohera abantu no gutunganira abantu no korohera abantu aho gakarushaho gukara karushaho kubiha abagabo benshi kici ingo zabo bakora bonyine Dukomeje kubaha ikaze mwebwe mwese mubana natwe ku IMPUHWE TV nge ndi Clement bajyamahe nkuko dusanzwe tumenyeranye mu buryo bumwe kubundi amakuru tubagezaho tugenda tubavanira hirya no hino dukunda no kujya kubashakira abantu bagiye bandika amateka mwivuga butumwa ariko no mu buzima busanzwe uyu mwanya twicaranye n'umukozi w'Imana basanzwe bumenyereye afite inararibonye atanga impuguro zitandukanye ijambo ry'Imana atanga riba rifite ireme kandi ni kenshi mwagiye munadusaba ngo tugende tubazanira abantu bababwira ibintu byiza kandi biremereye ku buryo mugiye nk'iki ngiki wumva abakubwira bafite n'ubwo bunararibonye ha turi kumwe no mushumba muraho neza mushumba muraho neza twishimiye kubakira mu IMPUHWE TV ye murakoze mwatangira mwibwira abadukurikiye muri aka kanya amazina yanyu abashobora kuba batangiye kutangira kubabona amwe babazi ariko hanabatabazi mwatwibwira mwakibwira n'abakurikiye IMPUHWE TV muri aka kanya Pasteur Antoine Rutayisire w'itorero w'Anglikani ry'u Rwanda paroisse ya Remera muri diocese ya Kigali Shuti bakunzi mwamumvise uyu mwanya rero tuyogira n'ikiganiro kijyanye n'umugabo mwiza uko yubaka urugo umugabo mwiza muri iyi minsi muri iki gihe turi mu bihe aho leta zitandukanye zigenda zivuga ngo habeho uburinganire kandi n'ubwuzuzanye ibyo byose bikagenda bisaba ko habaho pourcentage abana mu matora n'ahandi hatandukanye uyu munsi rero turi kumwe nayo kugira ngo atubwire ese umugabo mwiza ni umugabo umeze ute mu kubaka urugo rwiza murakoze cyane bo ngira ngo icyo ni ikibazo cyiza umugabo mwiza ni umugabo umeze ate reka mbanze mpere ku cy'umugabo mwiza atari cyo ari igihe umuhanuzi Samweli Imana yamutumye ngo ajye kwimika umwami mu bahungu ba Yesaya noneho Yesaya azana abahungu be azana witwa Eliabu azana witwa Minadabu azana witwa Shama mana igeza yaramubwira ngo ariko Samweli uri murareba iby'inyuma kandi giye nshaka kureba iby'imbere ngo mwebwe mureba ku masura y'inyuma giye nkareba ku mutima aha rero ngira ngo niho bitangirira kubera ko abantu kenshi nabwo no mu bintu byo kuvuga ngo umugabo mwiza akenshi batekereza ibigaragara inyuma bigaragara inyuma ni ibiki ni isura igihagararo umusore mwiza muremure nkuko njye nkunda kwivuga
mwiza muremure ufite isura mbese igaragara ufite kashi ufite akamodoka ufite inzu akenshi abantu iyo barimo kuvuga umugabo nuwo ngo batekereza niyo bigeze mu rugo akenshi naho ingo zipfira ukumva nk'umugabo arakubwira ati ariko giye simbona impamvu uriya mugore atanyurwa kuko ntacyo ntamuhaye dufite inzu dufite imodoka dufite amafaranga afite konti afite ikarita ubundi kucyatanyurwa rero bikwereka ngo rimwe na rimwe umugabo mwiza uko tumutekereza navuga ngo siko Imana imutekereza kandi kuko siko ari kuko buryo iby'Imana itekereza nibyo byiza kandi nibyo kuri yahungira ngo niho twahera murakoze cyane umaze igihe papa mwubatse yuko byagenda kose birubatse kuko ntaso bwa mbere tujye tubona kuri muri media zitandukanye kandi tubifite amakuru umaze igihe wubatse kuri wowe umugabo mwiza nyine reka tumugeho noneho yaba ameza ate muri experience ufite umugabo afite umugabo ugomba kuba ari mwiza mu rugo rwe urugo rugatera imbere ukaba rwiza numeze bo ngira ngo reka mbaze mere kuri cyo navugaga uko Imana ibona abantu nuko n'intego Imana yari ifite irema abantu ubundi buriya umugabo mwiza ushaka kumureba ugomba kwanza ukamureba mu isura Imana yamushakagamo umugabo Imana yamushakagamo yihe sura umugabo Imana yashakaga ko abate akora iki mu rugo rwe aha rero ngira ngo niho dushobora kubona igisubizo kubera ko icya mbere nabanje kuvanaho ya sura y'inyuma uretse ko nayigira umumaro kuko ikurura umuntu ariko si imutunga ariko iyo urebye muri gahunda y'Imana icya mbere umugabo nyamugabo ni umutwe w'urugo bivuga iki bivuga ngo nubwo muri kino gihe mbona abagore barimo no kubirwanya Imana irema umugabo yaravuze ngo tekuye umugabo tumuremere umufasha umukwiriye icyo wenda abantu batumvise neza gituma bahora bananga n'iryo jambo umufasha nuko baryitiranije n'umuyedi maso ngo yango twe ntidushaka kuba abayedi no Imana irema umugore ntabwo yaremye umuyedi muri sansi y'umuyedi maso yaremye mu gifaransa babyita ni visa vino no muri no mu mihindurire y'iryo jambo mu gifaransa rwo ngo reka tumuremere en visa vi mbese ni ukuvuga ngo ni nk'umuntu umuhagarara imbere akabisura ye nk'iyo nibonamo mu ndorerwamo so iyo nirebye mu ndorerwamo mbona jyewe ariko nkamubona areba hano bivuga ngo umugabo nubwo bimeze bityo nubwo umugore n'umugabo bareshya mu maso y'Imana buri umugore n'umugabo barareshya ubusumbane bwazanywe n'icyaha nureba mbere mu gice cya mbere cy'itangiriro baravuga ngo mu ishusho y'Imana niko yabaremye umugabo n'umugore niko yabaremye mu ishusho y'Imana niko yabaremye ariko iyo bigeze mu gice cya gatatu bamaze gukora icyaha kimwe mu bihano Imana yahaye umugore ko yamuhaye byinshi yaramwemwe icya mbere uzajya ubyara ubabara icya kabiri kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo nawe azagutwara ariko ubundi bitangira ntabwo umugabo yatagombaga gutwara umugore bagombaga kureshya bakuzuzanya icyo rero bivuga ngo iki kugira ngo tuzumve umugabo mu isura ye nyakuri nuko dusubira aho ngaho kandi uraza kubona uburyo bihura n'ubuzima bw'uno munsi ubundi mu itangiriro umugabo ni umutwe urugo Imana ikaba umutware warwo so we ni umutwe Imana ikaba umutware ni ibintu bibiri bitandukanye twebwe twigize abatware ariko ubundi yari yatugize umutwe noneho bivuga ngo uyu mugabo umugabo nyamugabo yagombye kuyobora urugo rwe yagombye gupangira urugo rwe yagombye kureba imibereho y'urugo rwe yagombye kureba umunezero w'urugo rwe yagombye mbese kuba nka CEO w'ikigo cyitwa urugo akarukoresha inama akaruha gahunda akaruha icyerekezo ariko usanga kenshi cya mbere abagabo twe twihaye umudendezo wo kutaba mu rugo uramutse uyobora ikigo ntujye ukigaragaramo ngira ngo kukwirukana byaba biri hafi none abagabo ntibaba mu ngo mu rugo kubera iki ureze ko coronavirus yaje none ikabiducyura kare abagabo benshi wasangaga barabyize n'imvugo ngo ataha kare nk'inkoko ngo yicara mu rugo ngo wagira ngo umugore yaramuziritse ngo agomba kuba yaramuteye akantu ngo agomba kuba yarariye urutoryi n'andi magambo nk'ayo ngayo so umugabo ukunda urugo rwe urubamo usanga sinzi ukuntu
umuco mubi waje bamwumvisha yuko umugabo mwiza n'utaba mu rugo ndetse umugabo uba mu rugo bakamukeka amababa nyamara ubisubije muri wa murongo ahubwo umugabo mwiza yagombye kugaragara mu rugo rwe kuko n'uyibutsitegereza burya nko ku kazi akenshi uzasanga CEO ni uza karagataha nyuma niyaje atinze akenshi ni utaha nyuma bivuga ngo agaragara ku kazi kenshi agakoresha inama agatanga icyerekezo akagihiga umurongo n'uri kiko kikagenda neza natwe rero nuko twagombye kubona umugabo mwiza ariko usanga kenshi twebwe tuvuga ngo umugabo mwiza ngo nuhaha nuwatanze inzu ariko iyo utanze inzu ntuyibameho ntuyibemo ugahaha ariko ntubirye ntago uri umugabo mwiza umaze igihe bubatse urugo rwiza kuri wowe niki urugo niki kandi urugo rwiza none niki bo ngiye ibintu byose mbigarura ku mana kuko nushaka kumenya uko ikintu cyagombaga kumera gyusubira inyuma urebe ikimana yari yarakivuzeho icyambere imana irema abantu yari yaravuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka tumuremere umufasha umukwiriye bivuga ngo urugo rwiza cyambere na hantu umuntu anezererwa na hantu umuntu ajya akaruhukira akahanezererwa kahabonera ibyiza icya kabiri urugo rwiza na hantu umuntu abyarira abana cyangwa se yadobutira abana akabarera bagakura bumva bafite umutuzo no kumererwa neza iyo nanone yisubiye inyuma rero kare bingo dufite uno munsi usanga ahubwo ingo zabaye umuriro utazima abenshi barazihunga kuko arataha agasanga umugore wakambije agahanga cyangwa agataha nawe akazana amahane mu rugo ubwo bikagubwira ngo urugo rw'iza Imana yashakaga nta ruhari ugasanga umwana wavukiye muri urugo rugo nta mutekano afite nta byiringiro byeje afite nawo mbese bikubwira ngo intego Imana yari ifite mu rugo yapfuye donc ugenda ubona kenshi iyo ushaka kumenya ngo ariko urugo rw'iza rwagombye gusaruti wagombye kurebera kuri standard Imana yashyize ukamenya ngo iyi standard nibidahari ubwo urugo nta ruhari ntabwo ari rwiza urakoze cyane nshuti bakunzi turi kumwe n'umushumba hangaha rwose iya winararibonye aratubwira ibijyanye n'urugo n'urugo rwiza akatubwira umugabo n'umugabo mwiza byose akagenda abishyira ku mana ati turagaruka ku mana ariko mushumba usanga muri iki gihe imana n'umugabo sinzi uko bumvikana birasa nkaho abantu bashobora kuba bafite ubundi buryo bitwara biyobora bitariko nuko Imana ishaka kubayobora ehe ubibona gute yibona batacyumvira Imana cyangwa se ubona bashaka kwitwara uko bishaka oya ahubwo ubwo umbajije ikibazo cyiza icyo nicyo kizagusobanurira impamvu isirimo kutunanira kubera yuko buriya reka nkunda gutanga urwo rugero iyo ufashe umupolisi ashobora kuba ari umupolisi mugufi kandi mutoya mu rubavu ufite ibiro 48 iyo yambaye uniform yanditseho police ahagarara mu muhanda akavuza ifirimbi igikamyo cy'amatoni 60 iyo ashyizeho ikimenyetso gutya kiribwiriza kigahagarara icyo gikamyo ntabwo kiba gihagaritswe n'ubunini bw'uwo mupolisi hari nubwo nta mbunda bafite ariko kuba ari umupolisi ahagarika ikamyo igahagarara kubera iki kubera ko inyuma y'uwo mupolisi hari ubutware bwa leta y'u Rwanda cyangwa y'ikindi gihugu bufite ubutware bwo guhindura iyi kamyo yanze kumvira umupolisi wenda igashaka kumugonga byo gufata wa mushoferi washatse kubikora ikamufunga kuko ntaho yayicikira buriya rero iyo umuntu atangiye gukura Imana mu buzima bwe aba yiyambuye ubutware kuko uriya mupolisi aramutsaje agakuramo uniform akiyambarira nk'uko nambaye niyo yakwambara costume nziza agashyiramo na karavate agahagarara mu muhanda avugije ifirimbi benshi ntibazahagarara bazavuga ati uyu ni umugabo w'umusirimu wasaze kuko ntabwo iriya uniform yubahirije amategeko y'igihugu ngo imuheshe uburenganzira bwo guhagarika imodoka aramutsaje agahagarara akajya atanga ibimenyetso bidahuye n'ibyo abashoferi bize kuko burya niyo umupolisi aguhagaritse hari ibimenyetso akora yakubwiye ngo genda hari ibimenyetso akora ndo bihuye n'umurongo w'amategeko icyo gihugu cyashyize Imana nayo tubishaka tutabishaka ni nyirise hari amabwiriza yashyizeho iyo nyumviye mera nka umupolisi wambaye uniform ibyo ntegetse birakunda ibyo nkoze bigenda neza kubera iki kubera ko ndimo ndagenda mu murongo washyizweho na nyiri urugo
na nyirigihugu. Impamvu rero y'umwe uti aba bagabo muri kino gihe Imana bayishyize ku ruhande nabo barimo barasarura ingaruka zabyo. Imana uyishyira ku ruhande kuvuga ngo Imana itubuze umudendezo. Okay? Imana yarakubwiye ngo giye witegeko nkwaye ntuzasambane. Utari kugiye ndashaka gusambana, sawa? Ukagenda ugasambana urugo rwawe rugasenyuka. Ukibaza ariko aho wenda ntitwari dukwiye gusubira inyuma tukumvira ibyo Imana yatubwiye kuko ari bwo ibintu bishobora kugenda neza. Kuko hari imirimo Imana yahaye umugabo ariko usanga muri kino gihe tutakigenderamo. Aho rero ni ikibazo kiri. Noneho wowe kuri ubu umugabo mwiza agomba kubarangwa n'iki? Ibintu bigera kuwendereka mvuge nka bine cyangwa bitanu. Kimwe cyo gishobora kubatangaza, icya mbere agomba kubaza uwo ari we. Sibyo? Akabaza uwo ari we, gihewe nzi uwo ndiwe mu rugo rwanjye. Nuzumva umugabo abwira umugore cyangwa abwira umwana ngo uzi uwo ndiwe hano, uzamenye ngo umugabo afite ikibazo. Ubundi agomba kuba afite azi uwo ari we, afite confidence yuko ndabizi ndi umugabo, inshingano zanjye ndazizi, ibyo ngomba gukora ndabizi, so nzi uwo ndiwe. Kugira ngo rero uzamenye uwo uri we ni uko wanze ugasubira inyuma ukamenya ngo umugabo nyamugabo amira ati. Iyo umaze kubimenya ukabigira ibyawe, cyo gihe ugira confidence mu rugo rwawe. Ntiwirirwe bo hari abagabo waza ngo ngewe nanga gasuzuguro, ngo nanga gasuzuguro, ngo ndenda kugusubira mu nanga gasuzuguro. Kandi ntawe musuzuguye. Kubera iki? Nawe ubwe arisuzugura, aritinya. Umugore yamubwira atari kwiba ibintu uko bitagenda, akabararakaye akihagararaho. Ariko ufite confidence arabuye atari ko hano hari ikintu kitagenda, uticara ukimbwire neza tugitunganye. So icyo ni icya mbere, kubanza ukamenya uwo uri we, ukamenya ko uri umugabo nyine, ukaba umugabo. Umusiyo wisuzugura nawe ateza ibibazo mu kigo. Niba usanga buri gihe abwira abantu ngo ugiye ngo nzakwereka, ntabwo iyo niba ndiba CEO ntabwo ngomba kukwereka. Nusuzugura nzagukosora, ntagombye no kukwirukana cyangwa gutera ubwoba. Ugomba kubanza ukamenya uwo uri we. Icya mbere uwo uri we rero ni uwuhe? Icya mbere ni umutwe w'urugo rwe. Bivuga ngo agomba kuba umuntu woruganiza urugo rwe, akarushyira ku murongo, akarukorera igenamigambi, akarukorera gahunda, akarurwanirira intambara zijemo, agakemura amakimbirane ajemo. Icyo gihe nicyo bita kuba umutwe. Agatekerereza urugo rwe kandi bikagaragara ko arutekerereza. Si ukuvuga ngo arukore, oya, ararutekerereza ariko agahuza n'umugore. Abagabo benshi cyica ingo zabo bakora bonyine. So bivuga ngo ni CEO ariko udakoresha inama za management. Icyo ni ikibazo. Icyo ni ikibazo kuko icyo gihe ubwo ubugabanyije ubushobozi bw'urugo, kuko n'abagore bacu bafite ibitekerezo ndetse n'abana bacu bafite ibitekerezo. Iyo bamaze kuba bakuru, hari yewe niyo bakiri batoya, hari ibintu kubera atari ko papa yewe mbona byagenda gutya. Iyo uramutse umuteza amatwi hari ibintu wungukiramo. Icyo ni kimwe. Donc ni umutwe w'urugo. Icya kabiri ni umukunzi w'umugore we. Umukunzi ikintu kijya kigora abantu. Abagabo benshi iyo amaze kurongora umugore amera nka furunica, amera nk'imwe mu ntebe ziri muri salo. Ibyo kongera kumukunda, ibyo kongera kumukuyakuya nk'uko tujya tubivuga iyo dusezeranye abageni, ibyo kongera kumuha care abivamo. Ubwo ujya wumva hari ujya aririmba ngo iyo mpamagara sinitabe, ngo mba ndimo ndashaka umugati. Ngo njya mbibwira abantu nk'abo nti ushobora kwirirwa ushaka umugati ntutange care. Ngo si uku kwima care ngo mba ndimo ndashaka umugati. Ushobora gushaka umugati uwatanze care akawurya kandi ariwe wavunikiye. Ariko ubwo warorongoye nabi kuko ntabwo nabyo njya mbishima. Ariko menya gushaka umugati, ariko menye no gutanga care. Kuko abagore bacu bakunda care. Niko Imana yabaremye, ijambo rya mbere umugore yumvise akiva mu rubavu rwa Adamu ni care. Ni umutoma. Ibindi byose Adamu yagiye abyita izina rimwe, ageze ku mugore amukubise amaso aravuga ati ati ndarondogoye mbuze uko mbivuga, ati uyu nakagufwa ko mu magufwa yanjye, atoya ntibihagire, ndamwita kara ko mu mara yanjye, ati ntibihagire, ati ndamwita umugore kuko yakuye mu mugabo. Urumva ni igisigo. Ubu rero ni mwumva abagore bakunda imitoma, muzamenye aho byavuye mu kuvuka kwabo, mu kuremwa kwabo. Imana yabashyizemo nyine, basohotse babwirwa umutoma, bihita bibagumamo. Ahubwo ubwo wabyishe uko agenda akura niko arushaho kubikenera. So bikubwira ngo uyu mugabo umutwe w'urugo rwe ni n'umukunzi w'umugore we. Ukamuha care rwose pe, ukamuha care,
ukamwongera ke ukamuhoza muri ke hari reka ni gutanga ingero nyinshi icya gatatu uyu mugabo ni umurezi w'abana be nahangaha tubafite ikibazo gikomeye cyane kuko kenshi abana bacu iyo bakiri batoya tubaharira nyina bamara kuba bakuru ntiba bari abanyina ntiba bari nabase bakabura iyo bava niyo bajya njya nkunda gutanga urwo rugero kuko wenda abantu banyumvise kenshi ntanga ibiganiro njya ndugarukaho nigeze kugenda mu gitondo ngiye gukora sport hari saa 11 nsanga abasore beza n'abakobwa beza ahantu hariya mu mujyi hari imbere ya parliament kuri simba yaho sanga banyoye basinze mu gitondo warabibonaga ko ari abana bagomba kuba bafite aho bavuka wabonaga rwose ari abana bafite isura ntabwo bari za mayibobo ntabwo bari babana ubona bararusa n'imyambaro yawo yerekanaga ko ari abana bagomba kuba bafite aho bavuye ndabareba numva gahinda karanyishe ndabwira nise sha ubu pe mwanyoye mwasinze mu gitondo abasore beza n'inkumi nkamwe ubu ni mwebwe twaruhiye ni mwe tuzasigira iki gihugu ni mwebwe mwana mwarambwiye ati pastor ati nuko bimeze nuko bimeze ubu sa ababyeyi banyu bo babivugaho iki none undi mwana ambwira ijambo ryampumuye amaso arambwira ngo do they care ngo wibwira ko babyitayeho bikubwira ngo uyu ni umwana w'umusore ntabwo se abyitayeho kuba yasinze mu gitondo none wigeze ndavuga ariko wenda uyu mwana ndimo ndamurenganya nasa ashobora kuba ataraye mu rugo nasa ashobora kuba atajyarari wabo kuko dufite abagabo benshi hano muri uyu mujyi bibera mu nshoreke bibera mu bigare by'ububari n'ibindi bikubwira ngo uno mwana yabuze care yabuze follow up noneho ugasanga ahubwo turavuga ngo umwana wanjye wanamushyize mu ishuri ryiza ngo yiga Riviera ngo yiga Green Hills ngo namwohereje muri Amerika ntabwo ushobora kumva abana boherezwa muri Amerika ariko batabonye uko kwitabwaho n'ababyeyi ngo babashyiremo indangagaciro umwana ajye muri Amerika yego simbyanze niba ufite amafaranga ajye muri Amerika afite indangagaciro ajyanyeyo kuko muri Amerika yose n'igihugu cyo koherezamo umwana ku nta ndangagaciro zibayo barakubwira ngo niba ubonye umugabo ukumva bikunejeje kuba ari ugira umugore ngo urabyemerewe ngo just do it niba bikunejeje akamaze umugabo isese marakarya niba uri umukobwa ukumva ushaka kurongora undi mukobwa uretse ko ntazi ukuntu babigenza uramurongora ujye no mu rusengero no mu mategeko wasezeranye iyo na Amerika niba ushaka kwinywera urumogi rwawe upfa kutabangamira abandi baturage nta kibazo urumva aho ntabwo ari ahantu wakohereza umwana agiye yadafite indangagaciro wamushyizemo ngo amenye gutandukanya ikibi n'ikiza uwo rero ni umurimo nureba muri Bibiliya nanone uzasanga iteka ryose Imana yivuze ngo mwigisha abana banyu ijambo ry'Imana bijye kurigendera muravuga ngo abagabo ngo babyeyi mwite ku bana banyu ni nayo mpamvu Imana yari kuvuga ngo mpora abana gukiranirwa kwa base namaze igihe kirigendera basa kuko Imana ihora abana gukiranirwa kwa base ariko nza kubibona iyo umwana avukiye mu rugo rudafite indangagaciro z'Imana akenshi nawe ibyose yagenderagamo nibyo agenderamo noneho wa muvumo wari uri kuri se ukamanukira ku mwana kubera ko ntabwo yabonye uwumukuramo nacyo gihe bavuga ngo ye uriya mwana wari runaka ibintu nk'ibyo mbese ngo ntibitangaje ngo he ngo nase ngo inyana ni yamweru ngo nuwase rero bikubwira ngo umugabo mwiza agomba kuba umurezi w'umwana we w'abana be ikindi cyo kiragaruka ku mana ariko nacyo ubundi umugabo niwe mutambyi urugo rwe ibi ngibi bivuze baravuga ati ariko se ubundi nta kindi pastori yavuga nyine agomba kuvuga yuko umugabo agomba kuba umunyamasengesho usengera urugo rwe ariko niwe ajya muri kriture za kera ubundi umugabo niwe wabandishwaga urugo rwe akaruraguriza nta mugore wazanaga umupfumu mu rugo umugabo atabyemeye donc umugabo ni ukuvuga ngo ni representant w'Imana mu rugo rwe Adamu na Eva barabanaga bombi barya urubuto rwabujijwe ariko ntabwo Imana yaje ngo Eva ngo wakoze ibiki yaraje wa Adamu irawe ngo Adamu niwe wari responsible w'uru rugo uzanarebe n'ahandi hose president ni uvuganira igihugu burya niyo bakohereza ministre wa ubanye n'amahanga
iteka ryose buryo umugwanza gashaka mind ya president ku kibazo runaka bamubajije ntabwo apfa kuvuga ngo jewe ngo nka ministre wa foreign affairs ngo haruko mbyumva aravuga ngo leta y'u Rwanda kandi yavuze leta y'u Rwanda aba ministre bashobora kuba 21 niba president wa republika byumva kundi azabwira ati jewe nka president warahiriye iki gihugu umba kamperereza ibirango byarwo ngo mbirinde ndababwiye ngo mubikore murya bazabikora batyo kuko niwe uhagarariye igihugu buryo rero n'umugabo mu maso y'Imana no mu maso y'isi umugabo niwe mutambye urugo rwe ndongo bikubwira ngo no mu maso y'Imana umugabo uko umugabo avugira urugo rwe imbere y'umusozi uko avugira urugo rwe imbere y'akagari y'umudugudu niko agomba no kuvugira urugo rwe imbere y'Imana icyo gero bikubwira ngo umugabo agomba kuba umuntu usengera abana be by the way buriya nta kintu kinezeza abana nko kumva papa wabo akumva papa wamuvuga mu izina imbere y'Imana akamubwira ngo mana uyu mwana wanjye umumpera umugisha na kera abana umuntu yifuzaga umugisha w'umubyeyi ne uzumva no mu muco wacu wa Kinyarwanda no mu mico y'ahandi umuntu yarwaniraga kubona umugisha w'umubyeyi kino gihe rero dusigaye dufite ababyeyi badatanga umugisha batanga iposho batanga imyenda ariko urya umugisha ni ikintu gikomeye cyane ijambo ry'umubyeyi ku mwana ni ikintu gikomeye cyane icyo rero ni ibintu bitandukanye biterana bikaguha isura y'umugabo mwiza nakoze cyane mushumba pasteur turi kumwe nawe abadukurikiye twagira ngo ubasangize gakeya kukuntu wubatse urugo kuko uko udutanga urugo urugero ugatanga ku rugo rwiza na ukavuga ukuntu rwose bikuryohera kumwe na mama mu rugo n'abana wowe kugira ngo ubake urugo rwiza wabigenje gute nirihe banga wakoresheje mushumba bon reka mbanze mvuge yuko ntabwo nakwitangaho urugero ruhambaye rw'umugabo mwiza cyane uhambaye ariko ndagerageza ariko njye nshaka kukubwira cyambere buryo urugo rwiza ni product ni umusaruro w'abantu babiri babyumva kimwe ko kugira ngo umugabo mwiza ubu mugabo mwiza w'umugore nyirakanaka bishaka kuvuga iki jyewe tukira aba fiance umugore wanjye amaze kunyemerera akambwira ati yesi rwose ndakwemeye tuzabana naramubwiye nti rero hari ikintu nshaka ko dukora nyemerera twige gukomunika twige kuvugana ujye umbwira ibyo ukunda unshakaho nanjye nzajya nkubwira ibyo nkunda nkushakaho nzajya nkubwira ibyo nanga ubyirinde nkubwire n'ibyo nkunda ubinkorere kuko icyo gihe icyo bikora urabona Imana iremu umugabo n'umugore yaravuze ngo tumuremere umufasha umukwiriye ntabwo Imana igiduha imyenda prêt-à-porter oya iguha tisu kabona ngo yitisu genda widoderemo umugabo ugukwiriye yitisu genda widoderemo umugore ugukwiriye bishaka kuvuga iki ubundi urongoye umukobwa aza ari umukobwa ntabwo aba ari umugore wowe umuhindura umugore ariko umuhindura umugore wawe bishaka kuvuga iki nk'ubu ngubu ugengira ibintu nkunda ngira nibyo nanga uzanye umugore sinarebye niba ufite umugore ariko uri ibyo ukunda si byo nkunda umugore wawe ufite ibyo wamumenyereje agukorera uramutse tuguranye akazi wanjye byamusaba kongera gakora indi myitozo njye nkunda gusetsa abantu nkawe ni nkanjye si nkunda salade zirimo ibitunguru nakagira gatoya gusa umugore wanjye arabizi niba yakoze salade ntagomba gushyiramo ibitunguru yashyizemo ibitunguru sinyirye ariko hari abandi bagabo bakunda salade zirimo ibitunguru ubwo umugore wanjye agiye akamukorera salade itarimo igitunguru yavuga ati uyu mugore ntabwo azi guteka kandi kubera iki yamenyereye gutekera umugabo witwa Antoine udakunda salade irimo ibitunguru hari ibintu ntitaho hari abagabo bakunda ngo uko babatunganiriza inkweto batondekera amasogisi bakamushyirira imyenda ku ntebe aho ari buyikure yambara n'ibindi byo it's not me yego rwose ibyo nabwiye umugore wanjye nibyo ntuzabiteho umwanya mfite ibiganza bibiri nshobora kwihanagurira inkweto kandi suko nsuzugura mfite amasogisi mbanzaho ari ndayi nshobora kuyishakira ishati mbanzaho ziri ntabwo ari ngombwa ko umfata nka big boy ariko hari undi mugabo urumva umugore wamenyereye kubana n'umugabo nkanjye hari undi mugabo baramutse batabimukoreye urugo rwashya bivuga ngo buri mugabo afata umugore
akamwipimaho akamubera umufasha umukwiriye n'umugabo na n'umugore nawe agafata umugabo akamwipimaho akamuvanamo umugabo umukwiriye ikituma rero ibyo byombi bishoboka niki nicyo nakubwiraga jyewe n'umugore wanjye tugitangira kubana twemeranije yuko tugiye kujya dukomunika ku bintu byose iyo mvuze byose ni byose umugore wanjye turavugana tuba turi hamwe turavugana ubu noneho twatangiye ku no gusaza nyine ubwo turimo kwiga kugendana nk'abo mu minsi mike tuzatwibereye ari umusaza n'umukecuru bicariye mu rugo tujye gutembera tukore sport tukore marche dufatanye mu kiganza tugende tuganira dukore ibintu turi kumwe ariko nubundi kuva tukiri aba fiance ikintu twadevelopye cyatwubakiye niyo communication kuko twe twari twarashyizeho umunsi wabyo nge nari umuvugabutumwa twimariya muri 90 naragendaga cyane nari ntangiye kuba umusore w'umuvugabutumwa abantu bakunda ariko kuwa kabiri wari umunsi wa madamu abantu kambwe eh Antoine ko twashaka kuzazuka tubwira ubutumwa kuwa kabiri nkabaga ni vraiment hari ikindi giterane nzaba ndimo kandi ubu giterane ni cyane nige na madamu twe babiri gusa twaragendaga tukajya ahantu rimwe na rimwe twari dutoye hari hafi yo kwa Rando tukicara kwa Rando muri bingaro tukagura fanta imwe cyangwa se rimwe na rimwe icyo giye amazi yari ataraza by the way uri amazi aje nyuma 94 mbere ya 94 ntabwo twanywaga amazi twanywaga fanta gusa tukirirana za brochette tukagenda twicara ahantu tukaganira twari dufite nikaye tukandika PV y'inama ibyo tuzakora ibyo twumva tugomba gukosora tukabwirana ibyo twumva bitatunejeje tugahugurana tugakosorana tukabishyira muri PV wa kabiri kuri cyo twagaruka tugasoma PV tukongera tukavuga ibindi hanyuma tukivariwa nyine uko byagenze ibyihutirwa byakozwe bitarashoboye gukorwa ku buryo twabigendeyeho igihe kirekire bigeze aho bihinduka karca n'uwo munsi ntitukiwugira cyane ariko byinjiye mu mico yacu iyo tubyutse mu gitondo turakomunika twataha nijoro tugiye kuryama tukakomunika ku manywa wakunda guhamagara yewe mfite ukuntu ndi indangare warabikunda cyane iyo musiripuronye nkamuhamagara ese wiri ute urimo urakora iki mbona bimunezeza ariko hari ubwo mbyibagirwa ntabwo ngiye uzanyakira ukundi nuko narananiranye ndi indangara ariko sindi umugabo mubi ndashaka kutafata gutya akazi kenshi mu mugira yenda atarukuranga ajwi buriya hari igihe umuntu agera akagutwara uko umeze nyina gazo atapretu ndabizi nta bugome burimo nta bindarangariyemo nta nubwo yanyibagiwe nuko gusa ni indangare ni izo procedure mwazikoresheje mugira ko urwego rwo kubaka urugo rwiza pastor muri iki gihe ni gihe cy'ubwuzuzanye mugabo n'umugore bakuzuzanya ariko ugasanga abagabo rimwe na rimwe yenda bamwe ntibabyumva ugasanga baracyaratsimbaraye cyangwa se hari ukundi kuntu batabyumva iki gihe cy'ubwuzuzanye umugabo akaba yitwara ute mu rugo rwe oya buriya nyimbwira abantu urabona turimo turazamura abagore mu nzego 30% by'imyanya ifata ibyemezo mu nteko nibo benshi 60% buriya umugore ufite imbaraga azakenera guhagarara iruhande rw'umugabo ufite imbaraga nyinshi kuko abagabo benshi ubona muri kino gihe baribuze uko umugore azamuka umugabo aribura akavuga urumva umugore asigaye ndusha amafaranga urumva uriya mugore ntanyubaha kubera ko arakomeye gihe ndoroheje nabona ibyo bintu ni bya bindi natangireho uburyo umugabo utariyakiriye nk'umugabo jyewe rwose umugore wanjye niwe wamufata ukamugira perezida wa repubulika nta nubwo byahindura uko mubona ntabwo byahindura uko mukunda if anything ahubwo nabiryoherwa kubera iki bajya bavuga ngo madamu na bwana ariko yamara kujya kuri ka kazi imodoka zose zamugenewe ntabwo nagende n'amaguru afite izo modoka ikashi zose azinjiza buri kintu nkundira abagore iyo kashi zagwiriye umwitaho aziguciraho akagenda yabona agashati keza akagahitana kakakuzanira akagenda yabona akantu keza kumva kagombye kuba k'umwana n'umugabo ibyo rero buriya niba abagabo bashoboraga kubyumva twajya twishimira ko abagore bazamuka
cyane cyane nkanje wamenyereye ko nubundi dukorera hamwe twicara tukajya inama tugapanga akaza nibyo afite nibuka tujya kwimaria nari naraguze inzu ubwo ndavuga ngo nari naraguze inzu kuko we yaratarazamo ariko ituzuye neza ndamubwira nti naguze inzu arambwira turicara dukora inama ku buryo twarapanze dupanga nibyo azazana cyane turavuga ngo amafaranga abantu bazadutwerera nayo twari dufite reka tubanze tuyakorere budget tuzakora resebusiyo ingana gutya wowe uzazana ibingibi ibyo uzazana bya ndi biti birongoranwa amashuka mfite aya ngaya uzazana aya ngaya amasani mfite aya ngaya uzazana aya ngaya mbese turabipanga byose amafaranga asagutse tuyuzurisha yanzu jyewe rero buriya iyo bavuze ngo 50-50 ndavuga njyewe nta kibazo mfite kuko nubundi twijyamo byari 50-50 twarayifatanije tukira aba fiance hari abantu kuko navugaga na pretu naramukaye ankatiye nzamwishyura amafaranga ye nyamusubize yigendera ariko ntacyo oya byo kunkatira w'icyo gihe ntabwo yari kubikora kuko twari ari ukuntu twebwe twakundanye mu buryo burimo Yesu ibyo kunkatira byo ntibyarimo rwose nta nibyo nta yewe nta na kuvaho twuzuriye nta nadute nigeze ngira kandi umubonye wabona ko wundi nagombaga kwigira kuko nari mfite n'abakonkira benshi kandi bandushi kofi ukamuhamagara ku ruhande uyu babaga hano Kicukiro ni no muri karitsiye dutuyemo ubu ngunya ngo hantu mwari butuye ni hehe muri aya mazu none wari igihe twazaga tugatonda umurongo turi abasore yari umukobwa mwiza cyane tugatonda umurongo turi abasore bamwe rero kaba baje bafite utumodoka twiwabo abandi bafite n'izabo ni gihe wagendaga n'amaguru ntagira papa ntagira iwacu twari basa kintu yego ntabwo twari abakeneye ariko ntabwo twari dufite imodoka ntunganye nicara abantu bakambwira dore wowe ushaka buriya urimo urahonda umutwe ku gikuta umukobwa nkuriya n'ubundi ntabwo arongorwa n'umuntu nkawe wowe ntabwo muzi uwo ndiwe cyo ndi umwana w'Imana kandi uriya mukobwa ubwo Yesu yamumpaye ndabizi n'uwanjye tu ariko nawe twajyaga twicara tukabiganira abana se buriya urabona hari chance mfitera ko ndebiriya konkuranse ikomeye cyane buriya urampa amahirwe angana gute kandi ati wowe ikarume gusa amahirwe yawe ni ijana ku ijana bariya sinshobora kwirukana abashyitsi ariko bariya bihorera ibigeragereze bahinda ya bukuru ahasigaye uzabibona ku munsi cyo gihe twebwe twajyaga muri komine tuzabibona twagiye muri komine ibindi bibona twagiye mu rusengero atuzangaye icyo gihe kandi ntabwo namugaye kugeza uno munsi sindamugaye rero so ngiye murakoze cyane pastor ni muri bibiliya kuki ahantu havugwa umugabo mwiza ni bavuga abadamu bagore bakavuga ko nta hantu havugwa umugabo mwiza byatewe n'iki niba hari wahatubwira niba adahari tubwira impamvu oya ariko buriya ibyo byose nagiye nkubwira byerekana umugabo uko Imana imushaka impamvu rero nta hantu bashyize umugabo mwiza biri muri bwa bwirasi bw'abagabo kuko icya mbere burya bibiliya nta gitabo uzabona cyane yewe nicyo bitiriye umugore cya Esteri ntabwo ari Esteri wacyanditse umenye ari Mordekayi ndo ngo bikubwira ngo abagabo bifashe bazi ko nyina ari abagabo bazi ko ariko Imana yo yaciye inyuma igenda yerekana uko abagabo bagomba kumera ni Salomo yaravuze ngo yarebye mu bagore igihumbi ngo aburamo n'umwe ngo mu bagabo yabonye umwe ubwo wenda niwe wibonye uretse ko nawe atari umugabo mwiza ariko Salomo niba ari umugabo mubi wabayeho muri bibiliya ni Salomo se umuntu wari ufite abagore igihumbi ubwo yari umugabo mwiza by the way hari oya no ntabwo hari umuco wabo kuko mwitangirira Imana irabivuga ngo itangira yaremye umugabo umwe n'umugore umwe ngo uzarebe muri Maraki ngo icyatumye iremo umwe nuko yashakaga yuko bagira urubyaro rwubaha Imana Imana ibirya yarabyihanganiraga ariko ntabwo ari yabitegetse na Yesu yabigarutseho muri Matayo 19 aravuga ati buri icyatumye Imana ibyihanganira nuko nyine imitima yanyu yari yinangiye naho ubundi umugabo mwiza Imana isura yarayitanze muri Bibiliya hose rwose ugiye usubiramo uzasanga yuko referanse zose z'umuntu mwiza ziri muri masikure zivuga ngo abagore bagombaga kubareberaho abagabo bagatanga urugero
impamvu bababaraga bonye ntibabara abagore erega ziriya ni culture bita patrilineyeri ariko buryo nta nubwo nibwira ko ari ku imana ya yabibaraga ni uburyo kubera ko ni muri yo sense ya responsibility babaraga ingo babaraga ingo bakavuga ngo urugo rwo kwa kanaka uzanabibona niko babara ngo mu rugo rwo kwa kanaka babaza abantu bangana barya mu rugo muryango wa karunuka babara bangana barya nubundi za statistique rimwe na rimwe niko bazikora so ntabwo ari ikibazo cy'ubusumbane urakoze cyane pastor turi kumwe hano ariko nko mu Rwanda tuje yenda no mu bindi bihugu bo bafite nuko nabikora nk'umuco bagakora ubukwe mariage mandate zifite za manda ariko tuje mu Rwanda hari ikibazo cyo twavuze umugabo mwiza ukagomba kwitwara n'abagabo babi mwavuze ko ariko hari ikibazo cya ma divorce ubutane ibi bintu bituruka ku mugabo mubi bituruka ku mugore mubi bituruka kuki ni iki gituma izi divorce zituruka he icyo ni cyambere icya kabiri kugira ngo umuntu yitegure cyangwa se abe umugabo mwiza nuko umuba wabaye yabaye we yashingiye muri commune cyangwa mu murenge commune kera murenge w'ubu ngubu cyangwa harahandi yategurirwa bigenda gute ni bibiri nari mfuje ko mutubwiraho bibiri icyambere cy'a divorce burero ikintu kimbabaza ingo nyinshi zi divorce ntabwo ziba zirimo abagabo babi nta nubwo ziba zirimo abagore babi oya ziba zirimo abantu batigeze biga uko umuntu abo umugore mwiza n'uko abo umugabo mwiza batigeze biga uko umuntu abana n'undi dongo ugasanga rwose ubundi n'umwana mwiza hanze mu kigare cy'abagabo ni usengera ni utanga lift ni ugira gute n'umuntu mwiza ariko ntigeze yiga uburyo umuntu yita ku rugo ugasanga n'umugore nawe ari hariya n'umwana mwiza pe muhuriye hanze mutari mu byo kubana niba hari umuntu wagasanika irwanda n'uwo mugore ariko ntiyize uburyo abana n'umugabo buri ara kenshi biranahura n'icyo kibazo kindi warumbajije bipfa guhera mu bwana twebwe du taking a for granted mbese twumva ariko bimeze birikora twumva ibintu by'urugo reka ndagura urugero twumva ko byikora nigeze gusezeranya umugabo yakoraga muri banki imwe singombwa kumvugiye ariyo arazarari arambwira ati rwose ati barambwiye ngo uraruhanya ariko nifuza ko ari wowe uzansezeranya narabwira nti wifuza ko nzagusezeranya kandi nduhanya ati rwose ati nzamfite abashyitsi b'icyubahiro ati nifuza ko ari wowe uzatubwiriza akagira inkuru none se kuki udashaka ko nanabigisha ati barambwiye ngo wowe ngusaba byinshi ngusaba ko abantu babanza bakiga ngo ndabwanika rero nkubwira ikintu ati niba udashaka kwiga nti naba nkusondetse nireka nkwereke ubundi ufite diplome ingana iki ati mfite masters wize amashuri angahe ngo ubone masters ati nize imyaka 18 ati imyaka 6 ya primary 6 ya secondary ni 6 ya university imyaka 18 ati none se buriya kokora muri banka n'urwara niho uzarwarira atoya buriya sugize ibyago ukagira nka stroke banki zajya igusunika mu kagare ikurwaze atoya abana bawe se nibavuka bazakurira muri banki atoya none se nuri tayaringa n'ujya mu kiruhuko cy'izabukuru nabwo bazagushakira akazu muri banki bari hutura atoya so wowe wize imyaka 18 kugira ngo ukore muri banki uzarwarika kwirukana uzasazika gusezerera uzabyara ntibibe birebo none mfata isaha imwe gusa nkwigisha uko umuntu yubaka urugo rwiza nibyo ntabwo nabikora nawe nkusondetse ahubwo ni deja niriya nibyo ngibyo uvuga ko ari byinshi nti kuri jyewe nibikeye n'ubundi mwagombye kwiga imyaka 18 yo kubaka urugo icyo nshaka kuvuga ni iki ubundi buriya kugira ngo abantu bazavemo abagabo n'abagore kuko buzuye bahamye kwagombye kubishyira mu masomo guhera muri primaire noneho no mu rugo umugabo mwiza n'umugore mwiza ukajya bicaza abana bakavuga tumurere reka tubabwire uko umugore mwiza amera mujye mureba mama wanyu mu mwigireho umunsi mwabaye abagore muzagende nka mama nanjye murebe uko ngendana na mama wanyu umunsi mwabaye abagabo muzite ku bagore banyu nkuko nita kuri mama
noneho tukabigisha n'utwo tuntu two kwibwira ngo maze nurongora umugore mujye mwicarana mukorana inama mufata ibyemezo nimugira n'amakimbirane mwe kurwana mwige kuyakemura mudatonganye kuko amakimbirane ni ikintu gisanzwe mbese tugatangira umwana tumubwira ngo ubwo wavutse uragahungu kambaye ikabutura n'ukuru uzavamo umugabo ubwo wavutse uragakobwa kambaye ijipo n'ukuru uzaba umugore ntabwo uzarongora undi mugore cyangwa ngo urongorwe n'undi mugore ntabwo uzarongora mbese ibintu nk'ibyo byose tukabitangira bakiri batoya kuzarinda basaza ariko ntabyo dukora urugo tuzi ko ari ikintu kiyubaka ni ikimodoka kitwara ariko burya rurubakwa rurigwa munsi rero tuzatangira gutekereza kubaka ingo nziza tuzatangire kwigisha abana bacu bakiri bato icyo bivuga kubaka urugo rwiza icyo bivuga kuba umugabo icyo bivuga kuba umugore icyo bivuga kurera abana icyo bivuga ibyo byose niyo education niyo education twagombye gutanga formally mu ishuri na informally mu rugo mushumba muri iminsi ubona mu Rwanda harimo amakenga hagati y'ingo ingo ugasanga bitana ba mwana ubu kugira ngo bitakomeza kwitana ba mwana kuko no mu nkiko bongera umunyamakuru ujya gukurikira amakuru usanga izi divorce ari nyinshi none se ubu nk'umuti watanganwe kuko nka leta bafite uvuga nka ministeri y'ubutabera urasanga barakora ama divorce ubuho bakigirana gutya ntibagitinda kugira ngo umwe atazica undi ibintu byabiterwa n'iki mu gihugu gifite umuco gifite uburere mboneragihugu mu gihugu gisenga anonant quelque pourcent 99% ku ijana basenga ijana ku ijana basenga bipfira hehe birapfira ahantu henshi hamwe nahavuze ariko reka nongere wahandi icyambere turi igihugu kirimo kuba urbanize kirimo kugenda abantu batura mu mijyi buriya gutura mu mijyi hari ikintu birema cy'ubwigunge ugasanga urugo ruri rwonyine umugabo n'umugore bajya ku kazi bagataha bari bonyine nta handi bajya bakigungana ibibazo ubundi kera buryo abanyarwanda babagaho mu buryo bwagutse ku buryo bamenyaga ibyo warariye abaturanyi babaga baje bakicara iwawe uzajye mu cyaro uzabibona icyo ngicyo ni kimwe cya kabiri kwiga no gukora akazi byazanyemo ikintu kitwa gutura kure y'imiryango no kurongora abantu utazi umuhungu ava Karongi umukobwa avuka Kirehe bagahurira hano mu mujyi nta uyu mukobwa ntabwo uzi yava ntuzi ibyo bamutekeyemo kuva ari umwana uyu muhungu ntabwo uzi aho yavukiye ntuzi uko iwabo bari bameze ntuzi uko batekereza mukaza mwahurira mu mujyi wamubona se kuti mbonye umukobwa ariko hari igihe dusezeranye abagenzi tukavuga ngo nguhaye ibyanjye byose burya mu bye byose aguharimo n'ibyo bintu by'iwabo byose n'ibiwabo barabanaga nabi niba bararogaga niba barabanya abasinzi niba bari icyo byose aba yazanye nabyo kandi we ntabwo bibona ubundi buriya kera mu kinyarwanda ikintu kitwaga umuranga baratoranyaga bakaba batari ko ruriya rugo abantu ba muri ruriya rugo bagira ubuntu bw'ubutiku ntabwo twashaka muri bareba batindi naho umuntu asigaye agenda agashaka umutindi kandi buriya ubutindi ntawo buhuriye n'isura uyo abantu benshi bafite amasura meza hari n'igihe baba barabatindi ku mutima so ukaza ngo nabonye umuhungu mwiza ngo nabonye umukobwa mwiza ariko ku mutima n'umutindi kera rero buryo imiryango yajyaga gushakana barabanzaga niyo mpamvu wanabonaga bavuga ngo manze murebe baka mu gihe ndetse cy'ubukwe bakavuga ati kana kuriya uriya usu wanyu yaturumangirije nka buriya dusigaye tubivuga ari ibigambo gusa ariko kera byari serious byakubwiraga ngo barabanzaga kareba umuryango bagiye gushyingiramo niba ufite indangagaciro niba ufite imyitwarire niba ufite ubupfura none ubu bagashyingirana none ubu ngubu umuntu araza washatse pare na marene ntuzi iyo bava nabo ntibazi iyo uva uretse ko mwahuriye mu mujyi uwo kuvugira amagambo we none wasigaye ari umuntu duhemba atazi n'iwanyu atazi n'uko mwitwa agashyushya urugamba mu magambo gusa mukajyaho abagutahira ubukwe ntibakuzi n'umukobwa ntibamuzi hanyuma mwarangiza ngo urugo rwarananiranye izo ni impamvu noneho ongeramo n'ubuzima dufite muri kino gihe abantu basigaye babakuriye ingo zabo umugore arakora irusizi umugabo agakora Kirehe
wenda bakaba barasize urugo I Kigali akaba ariho bazajya bahurira cyangwa se umwe agatwara abana undi akajya musangayo rimwe mu kwezi kuko niba atuye Rusizi undi ari Kirehe ntabwo yajyayo buri cyumweru cyagiha adahari uyu mugore uri Rusizi hari abandi bagabo yiriranwa nawe uyu mugabo uri Kirehe nawe hari abandi bagore yiriranwa nawe gucana inyuma biri automatique kandi na za telefone zaraje umuntu agaba telefone allo ariko waruze ko amugore wawe hano Rusizi yasigaye aragushoretse n'ibindi nk'ibyo donc urumva hari ibintu byinshi byagiye byoroshya ubutane no kutabana no kugira gute none ufata n'izo telefone rero izi telefone nazo buriye ntabwo abantu bazi ingaruka zagize smartphone icyambere smartphone irangaje abantu aho umugabo yicara muri salon n'umugore akicara muri salon aho kugira ngo baganire bakaganira n'abatari mu rugo rwabo ugasanga umugabo ari kuri WhatsApp aravugana n'uri hehe umugore ari kuri hariya umugabo ari kuri za ntuza za Instagram arimo arareba amafoto y'abakobwa bafite ikimero n'ibindi nk'ibyo umugore nawe ari hari cyane umwe agaramye mu ntebe hariya araseka wenyine yashyizemo za ekuteri ntibavugana ariko banarangiza wafasha telefone hasi umugore akabarebyemo akababonye bya bindi warurimo umugabo yareba mu by'umugore nawe agasanga harimo ibi rero ari byose gabibishye ngo barasiba abantu babaye incakura urasiba umugore akajya sinzi iyo aho yinjirira akagenda akabitahura akabigarura so urabona ibyo bintu byose birakubwira ngo uburyo isiteye muri kino gihe wagira ngo yagiye inama ngo isenye ngo ingo zabaye fragile kubera izo mpamvu zose maze kukubwira ariko noneho cyane cyane kubera kutigishwa kubaho mu bihe nk'ibi mu rwego rw'imyizere abantu benshi bafite aho basengera ni gute bigaruka byo gusenga byo rwose byo gusenga icya mbere natwe nk'insengero dufite ikosa rikomeye twagombye kwigisha guhera muri Sunday school tukigisha urubyiruko tukarwitaho nk'abana baba muri uyu mujyi abana benshi b'abakobwa baraza bakajya mu kageto k'abakobwa ariya abahungu bakajya muri ghetto rimwe na rimwe bagacanga ghetto kandi basengera ku rusengero rwawe ntunabimenye ntunabyiteho kubera iki kubera ko ntabwo wabishyize mu byo ugomba gukora gusenga abantu barasenga ariko uzareba ari bose badivorce bafite aho basengera bikubwira ngo ntabwo binjije imana muri ya mitekerereze yabo ngo wumve kubwo ndi umukristo ntagomba imana yanga divorce niko muri mara kivuga urumva rero hari ibintu bimwe hari indangagaciro z'imana tutahaye abantu ngo bazigendere mu bijyanye no kubakurwa aho rero niho dufitemo umurimo ukomeye cyane hari ngiye mbona ubundi twagombye guhindura uburyo dukora nk'itorero nk'abashumba wenda vuga nk'itorero si nk'abashumba gusa cyamira tukagira inyigisho z'abana iz'urubyiruko iz'abagabo n'abagore tukagira organization abagabo dukuze tukongera tukaba ababyeyi b'abagabo batoya abagore bakuze bakaba ababyeyi b'abakobwa batoya nubwo atari banyina wabo cyangwa banyirasenge ariko twahuriye mu itorero turabavandimwe tukarema icyo kintu mu cyongereza bita surrogate family bivuga ngo uyu ni umuryango wanjye wa kabiri aho masenge atari na mama wacu atari ariko mufite ba masenge hano mu itorero aho ba data wacu batari na ba marume hano mufite ba data wacu na ba marume bo mu itorero aho nta data mfite mufite papa witwa pastori cyangwa witwa potre uza akankusora kamwe ati yosha ntabwo ari gucyo ubaka urugo so ngira ngo aho ngaho niho natwe dukeneye gusubira inyuma ntidukore business as usual ngo dukore mbese itorero riba ahantu abantu batanga ibya 10 tukajya hari imbere tukiyasira tukavuga tukiterera hejuru bakadukomera amashyi ariko ingo zirimo gusenyuka so biradusaba kongera gutekereza no kongera guhagarara mu buryo buzatuma tugira umumaro kuri izi ngo zirimo gusenyuka kazi cyane mushumba muri iki gihe hari ibibazo bitandukanye nk'ibyo twagiye tuvuga wakomeje no kugaragaza abantu bashaka n'abataziranye bagira gutegasanga ni ibibazo itorero madina adakora asuivi cyangwa ngo akurikirane ubuzima bw'ababiboke nk'igihugu kugira ngo hazaboneke abanyamabanga nshingwabikorwa reka mpere mu kagari kuko narakoze iyo mu bunyamabanga ashingwa bikorwa b'utugari mirenge ba meya n'indi myanya ama direction uko bakora kugera kuri ba gouverneur ukagera kuri ba ministre ukagera ku nzego zose kugira ngo habonekemo abayobozi bakwiye ejo hazaza harakorwa iki
harakorwa iki kurumva hose hagiye hagaragara ibibazo bihereye ku kudategura neza abana bakagira umugabo akabaye atari mwiza ibirapfuye nyine biraho ngaho hose kugira ngo noneho n'igihugu kigira umutekano wuzuye ko ejo hazaza arabayobozi beza harakorwa iki yewe nakoze masters mu bintu bya transformative leadership na doktora nyikora mu bintu bya leadership development. Icyo kibazo mbajije nicyo kibazo nibazaga ngo twakora dute ngo tugire abayobozi bahindutse kandi bahindura igihugu. Buriya usubiye inyuma ukiga uburyo twigisha n'ibyo twigisha n'abatwigisha ndetse wasenya sistemu yose ugatangirira kuri zero. Kuko kugira ngo uzagire umuyobozi w'akagari, umuyobozi w'umudugudu, umuyobozi w'umurenge, umuyobozi w'akarere n'izindi nzego yagombye gutegurirwa gukora aho ngaho agomba gukora. Burya urwego rutegura neza abayobozi barwo ni igisirikare. Igisirikare gitoza abasirikare bose kuba abasirikare bakabigisha kwiruka, bakabigisha kurasa. Ariko barangiza uzakora mu mazi bakamuhereza kwitoza ibya marine. Kurwanira mu mazi. Uzarwanira mu kirere bakamuhereza muri mu kirere. Uzarwanisha burende bakamwigisha kujya mu kurashisha ibifaru n'ibibunda binini uzar mbese ugasanga barakora ikintu kitwa tailor made program ijyanye n'icyo uyu muntu azakora. Urumva rero twebwe mu bintu byose turashwagisha umuntu aragenda reka mpere ku by'urugo ko nibyo twaganiraga umuhungu agakura nta wamwigisha uko buba ku rugo nta wamwigisha ibyo ku umugabo mwiza nta wamwigisha uko bita ku mugore nta wamwigisha communication nta wamwigisha uburyo abana bakura akaza kidundaho ngaho ngo ubu ngubu n'umugabo ngo azukobarira yabyigishijwe nande hagombye ko inyigisho zimutegurira kuba umugabo umuntu akagenda akiga imibare akarangiza muri math physique muri secondaire akagenda akajya muri université wenda gatwara physique ariko akabazi gutera animation mu gihe cya campaign bakaba tari kurabizi uriya muntu yavamo executive mwiza fine executive kubuzi uzi imibare no gutera kora no gutera ntuza morale aho se ninde wigeza kwigisha uko abaturage batekereza ukupanga iby'umudugu n'iby'umurenge uko ubara bije y'umurenge uko ukora plan niyo mpamvu ubona abantu bajya gukora ibintu ukabona biramunaniraka suko adafite ubushake ubushake aravufita ariko ntabwo amuhaye ubushobozi ntabwo amuhaye indangagaciro z'umuyobozi ngo mbese umutegurire kuba umuyobozi muri urwo rwego ategurirwamo none umuntu agagira gutya yari umwarimu muri university uti buri rwa umwarimu muri university cyavamo ministre mwiza ariko tubyumve kimwe ko yari umuganga mwiza mu bitaro ntabwo bimugira umwadministrateur mwiza wa minisante hari ibintu byinshi buri bibona dukora ukavuga toke fine noneho jyewe ikibazo mfite ibintu byinshi nzaho bipfira ariko mbajije ngo tubikosore dute nange simbiza ntabwo none so system tuyihambure dusubira inyuma kuko no kugira ngo uyihambure bisaba ko na wa muntu uzayihambura na wababyemera ko agomba kuyihambura kuko hari igihe dushyira umuntu mu mwanya tutamushyiremo ko abishoboye ahubwo tumushyiremo yuko wenda ava mu ishyaka runaka ava mu muryango runaka cyangwa azi gutarama yicara muri saro kwa runaka hari ibintu byinshi bituma ibyo wanumbajije bimera bityo ariko reka twe kubitindaho murakoze cyane umugabo mwiza twamuvuzeho ko babagabo bagomba kwitwara turi ku musozo w'iki kiganiro cyacu umushumba kuvuga ngo shuti bakunze mwabanye natwe uyu ni Revera Dr Antoine Rutayisire akaba ari umushumba hano AR ku giporoso hano bahita mu giporoso ariko ni AR ya Remera ngira ngo niko bimeze Anglican Remera twishimiye cyane ko twabanye nawe kandi utanze ibintu biremereye cyane ku musozo uratanga ubutumwa bumeze gute kuko iki turagihimye kijyanye no gutegura abayobozi beza bishingiye ku mugabo mwiza n'urugo rwiza yenda abategura abayobozi bo ntibabibona ibyishoboka kuko batabibona kuko ubundi ntago yakabaye ajya kuba meya cyangwa agira gute ntandagaciro yigeza na zina muranga mu busore bwe no kubaka urugo rugo atanarushoboye ama divorce n'induru za burikanya uratanga ubutumwa meze gute kugira ngo afate iki kiganiro kigirire iyi mbaga abantu bose badukurikiye umumaro mu rwego rwo kugira
ngo buri wese yumve ko kuko yakabaye ategura abana cyangwa se aharanira kuzaba umugabo mwiza uzagira urugo rwiza mu cyerekezo kuzagira amasaziro meza nu afate n'igisekuru kiza murakoze ikibazo kibajije nkaho ndimo kubwira abantu b'urubyiruko gusa ahubwo reka mpere ku bantu bubatse ingo mbanze mbaho ibyiringiro niyo urugo rwawe rwawe rurimo kugenda nabi ubanze wiyemeze yuko utari mubi kandi niba uri na mubi uyemeze yuko ushobora guhinduka ukaba mwiza kuko Imana nikikora niyo mpamvu tuvuga ubutumwa kugira ngo abantu bihane bave mu byaha baba abantu beza bazimo icyo ni cyambere icya kabiri wiyemeze kuba uriwe niba uri umugabo ubu umugabo ariko umugabo nyamugabo wa wundi navuze umugabo utekerereza urugo rwe akarupangira afatanije n'umugore ntapfobye umugore ntapfobye urugo ntarucure ubu umugabo ukuyakuya ugakunda umugore wawe ukamwitaho ubu umugabo wumva yuko ari umurimo wawe kwita ku bana bawe ukabarera atari ukubagaburira gusa kuko kurera no kugabura biratandukanye wumve yuko uri umuntu ugomba kuzana indangagaciro mu rugo rwawe ukarubera umutambyi ukarubera umwigisha ukarubera umuyobozi ibyo ngibyo natwe dufite ingo biba byiza iyo usubiye inyuma ugahora ubyiyibutsa niyo mpamvu ubona no mu zindi nzego bahora mu maseminari mu mahugurwa barimo kugira ngo umuntu yiyibutse ibyo agomba gukora n'uko agomba kumukora n'ibimutegerejweho ndetse n'iyi ibintu byahindutse abantu basubiza mu mahugurwa kugira ngo bashobore guhangana n'ibihe bishya byabayo so icyo ngicyo ngira ngo bicya gatatu ni uruhare rw'inzego zitandukanye mu kubaka ingo nziza jewe na byanezeza mbonye muri ministere muri kuri kurumu bandika habayemo n'isomo ryo kubaka urugo rwiza kuba umugabo mwiza kuba umugore mwiza kubana neza communication n'ibindi bikinjiramo hanyuma cyakane natwe nk'amatorero kugira gahunda ifatika izwi ifite ihame ifite ireme yo gufasha abantu kuva ku bwana kugeza ku busaza kubaka ingo nziza ariko jyewe nemera ko urugo rwiza rushoboka nemera ko urugo rwiza rubaho nemera ko urugo rwiza n'urugo rubi rushobora guhinduka rukava mu biruka ba rwiza kandi urwari rwiza rukaba rwiza kurushaho kuko bibiliya iratubwira ngo nubundi ntituragera mu ijuru ariko turajyayo so tugomba kugenda tuva mu bwiza tujya mu bundi n'ubu nange ukubwira hari igitabo ndimo kwandika chapitre yacyo ya nyuma muzumva kenshi sinza abantu bakibye mu bintu njya nkunda kuvuga njya nkunda kugira ngo ngende ashaka kuzasaza nk'umuneke ndyoshye aho gusaza nk'urwagwa kuko hari abantu bagenda uko agenda asaza aho kugira ngo arusheho kuryohera abantu no gutunganira abantu no korohera abantu aho gakarushaho gukara karushaho kubiha ndetse bakagira ngo umuntu umusaza agomba kubiha ngo akihagarara nk'abantu ya njye ndashaka kuba umusaza uri gracious nkazagira abuzukuru bakajya bavuga ngo ngo ugiye kwa sogokuru we na mukecuru ngo ubona bakundana ukifuza kuzasaza nkuko sogokuru ashaje grandpa icyo rero nicyo nakwifuriza abantu bose kandi numva bishoboka cyane cyane ko harimo imana turamushimiye cyane Rivera a Dr Antoine Rutayisire uduhaye ikiganiro cyiza cyane cy'umugabo mwiza ukwiye kubaka urugo rwiza yatuganirije mwumvise byinshi tuzakomeza kugenda tumubaza byinshi bijyanye noneho n'ibyiciro bitandukanye yagiye atubwira ariko turamushimiye cyane namwe tubashimire cyane ko mugiye gukomeza kujya mutubwira uko mutekereza muzandika hasi ko mwakira ikiganiro ndetse n'ibyifuzo mwadutuma kuri Rev.Dr Antoine Rutayisire mukabyandika hasi kugira ibyo mwifuza azongera kubabwira ushobora kuvuga ngo wenda azatubwire ukuntu kera babagaho watubwira byinshi tuguhaye ikaze rero mwanya n'uwawe twamushimiye kandi dukomeze kugushimira ukora na subscribe kuri Impuhwe TV turagukunda cyane cyane cyane.